yego nyine ndamuzi. Nimba nzi ko ari umukobwa ariko ntabwo nzi izina rye. yitwa Solange. Uwo ndamuzi yakoze ko ari benshi koko. Nyine basi njyewe undi ikintu nkora urebye njyewe ni i Kigali. Iwacu ni mu cyaro. Urabivuga uti iyo iwacu ari mu cyaro bikanisha umwana wanjye umutwe mu byaro i Kigali kubikirara nk'uko nawe wabaye ikirara. Oya ntabwo njyewe ubundi nageze i Kigali nzi ko nyine i Kigali nzahita ngafata nkahita mba umukire. Oya nyine n'ahantu nayo undi naje i Kigali nzi ko nje gukora akajya hasi byadanje ahita apakira ikofi noneho nanjye nkabera y'umukire. Noneho mageze ubuzima mbona buracanganye ariko pe nangiye gukorera amatelefone ewe akazi ubu naragapakiye. Batahita gusetsa none se no kuba nsinzi si uko nshinja akashinga vuba kanjye noneho nanyine se uragira ngo mbigenze gute. Hakingi amayi nka data none se none se wamubwiye wamubwire ntabwo nagiye no kwiga ngiye gusa no mu kiburamwaka simazi ahubwo telefone ni akantu k'umutaka rwose nagonze nta nubwo maze n'iminsi iri byose mbikora. Waba ubwo reka mubwire uwo mukobwa yirebera ubundi wize amashuri menshi. Nta bushobozi tungana ariko aho ntacyo mubwire nyine yigendere none mbigenze gute ngaha basi ndaje mu akanya mubwire ati papa yabinkoze igendere. ariko wenda nibwo mwakize natwe twazakira ntabwo twikenesheje ntabwo tugeze ibihe birahinduka ejo natwe twazagafata. Niyo mita kuri mugonda bondekanya n'uwasanga wawiti nyine udupapa bihe bizahinduka ntukazajya ukabye ntimugakabye yego muri abakire ariko nyine natwe ubu turakennye ariko ejo ibihe bizahinduka. ushaka gutesha abandi umutwe ese waje ukamyaka akazi ukabwira igenda shuri cyangwa se akazi muri akaguha ariko ntushire kumwana nanamenye yuko ugiye kumbera boss umeze gutyo aho kugira ngo nzu mbere boss nahindura ubuzima cyase nkahitamo no kubana gusa boss utamenya yuko abantu batize nabo babaho abantu bakennye bariho. oya urahindura akazi uti kunamba dushikaje papa reka mbe nkuretse ntacyo ubwira uwo mukobwa wanjye nawe turangize abo ngenda kugira ngo gusari tuvuga nimba muri telefone ngira ko nimero wagifishe ntacyo nimero y'umukobwa wenda yisi sawa ariko ikibazo ni ibibazo izina ryanjye Joseph umuntu ukurikirana nanjye ubwanjye bikaba guta nazi Kigali aho tumura bikungu
bigaragara n'ibintu kandi amakuru dore uko ndifuza amashini naza nkakureba igihe no kwishyira muri uwo udakoze ikintu utaka muri zayibona ndimo ndakumva ariko reka nkubwire ubu nta n'ibyo mbwira ntabwo bigufiya nawe urumva ntabwo ari ibishyimbo by'umutuku cyangwa ibikubi bitukura ntabwo ukeneye gufiya nawe ibyo bigenda bikwiye ufunga mu mutwe wawe ushyira mu mutwe wicengere mu kundi utazatuma wikurikiranira cyane kamureka ariko ibihe bizahinduka imana ntibishaka pa urashaka ntuturagira